Ndagusuje nkwifuriza ibihe byiza ndetse nguhaye ikaze mu makuru ya Kigali News. Niba ari ubwa mbere udusuye cyangwa se ukaba warusanzwe udusura ariko ukaba utari wakora subscribe, nakwe ngo wayikora uyu munsi ukanda ku nzogera kugira ngo ushimangire ko iteka ryose uzajya ubona amakuru tubagezaho mu ba mbere. Ikindi kandi nakubwira yuko gukora subscribe ari ukudutera inkunga ikomeye cyane iduha imbaraga zo gukomeza kubategurira no kubagezaho inkuru zicukumbuye ndetse udashobora gusanga ahandi. Wakwibaza ngo ese gukora subscribe ni gute? Ni ukuvuga ngo urareba hano munsi iki kiganiro ahantu hari ibara ry'umutuku ukandeho, maze akazogera kazaho nakuga kandeho, urabushimangiye ko ari we muntu wa mbere uzajya ubona ibiganiro byose tukugezaho mu ba mbere. Amakuru tuje kukubwira ni inkuru y'incamugongo, aho habaye impanuka mbi cyane ndetse iyi mpanuka ikaba iteje ikibazo cyangwa se ikaba iteje icyo umuntu yakwita inkeke. Ese ibereye he, itewe n'iki, bigenze bite? Ni mu makuru yacu arambuye mu kanya gato nyuma y'akaruhuko gatoya. Nongeye kuguha ikaze mu makuru ya Kigali News ndetse nakubwira ngo nkomeje gushimira umuntu wese wamaze gukora subscribe kuri iyi channel, ndetse nakubwira ko uri umuntu w'umugabo cyane, ariko nawe wahisemo kujya udukurikira utarayikora nta kibazo rwose, ariko kuyikora niyo nkunga ya mbere tugusabye. Inkuru tuje kukubwira ni inkuru y'impanuka ibaye mu kanya aho ibereye mu karere ka Kamonyi, aho imodoka ya Ritiko ihiye irakongoka. Imodoka itwara abantu n'ibintu ya Ritiko yavaga i Kigali yerekeza mu karere ka Ngororero yafashwe n'inkongi irashya irakongoka ubwo yarigeze mu majyepfo mu karere ka Kamonyi, irenze ahazwi nko mu Gaperi. Iyi mpanuka ikomeye yabereye mu kagari ka Buhoro mu murenge wa Musambira, aho bita ku Kigabiro mu karere ka Kamonyi. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo CIP Emmanuel Habiyaremye yatangarije Kigali News ko icyateye iyi nkongi y'umuriro kugeza ubu ngubu kitari cyamenyekana, ndetse ko nta muntu n'umwe wigeze ugwa muri iyi mpanuka cyangwa se ngo ayikomerekeremo. Mu magambo ye yagize ati, imodoka ikigo cya Ritiko yavaga i Kigali yerekeza mu karere ka Muhanga, aho yari bukomeze ikomeza Ngororero nk'uko umushoferi yari wari uyitwaye yatangaje. Ubwo yarigeze mu karere ka Kamonyi, iyi modoka yafashwe n'inkongi y'umuriro igeze ahitwa Imusambira. Saa 12 zuzuye nibwo iyi modoka yari itangiye kugurumana, ariko ku bw'amahirwe nta muntu wigeze ukomerekera muri iyi mpanuka cyangwa se ngo ayigwemo, ndetse nta n'umuzigo n'umwe waba wahatikiriye cyangwa se waba wahiriyemo. Polisi yahageze igerageza kuzimya iyi modoka, kugeza ubu dutegereje iperereza ngo tumenye neza icyaba cyateye iyi nkongi. Hari amakuru avuga yuko iyi modoka yari ifite plaque RAD 262K, yafashwe n'umuriro waturutse ku iturika ry'ipine ryayo ry'inyuma ryahise ritangira kwaka umuriro uteye ubwoba. Umushoferi wari utwaye iyi modoka yahise ahagarara vuba na bwangu, asaba abagenzi bose gusohoka, maze asaba abagenzi bose gusohoka bakagerageza gukuramo ibyabo umuriro utari watwikira ibindi bice byose by'iyi modokari. Abaturage bari hafi nabo babonye iyo mpanuka yabereye aha hantu, ndetse n'abandi bari mu yandi mamodoka atandukanye bagerageje guhagarara barazimya bazimya uyu muriro, ariko biranga bibi by'ubusa, iyi modoka iraka iragurumanira kongoka yose irarangira. Kuyireba ubona biteye ubwoba, ni umuriro mwinshi, intebe zahiye zashize, amapine yose yaturaguritse, imodoka yagurumanye ku rwego ubona nta gisigarizwa na kimwe wabona, kereka ibyuma byamaze guhinduka umukara.
Benshi mu baturage babonye ibi biba bavuga ko babonye uyu mushoferi ahagaze ariko ngo ahagarara nyuma yuko ipine y'iyi modoka yari imaze guturika. Ubwo yaturikaga ngo asaba abari bari mu modokari kuba bayisohokamo vuba na bwangu bagakuramo ibyabo ngo kugira ngo nabyo bitaza gufatwa n'iyi nkongi y'umuriro. Umuyobozi wa polisi yavuze yuko ashishikariza abashoferi kuzajya bacekinga cyangwa se kuzajya bareba imodoka zabo mbere yuko bazitwara, ngo cyane ko akenshi nubwo iyi aba ari impanuka ibaye ariko ngo biba byiza iyi modoka yasuzumwe mbere yuko itangira gukoreshwa. Abaturage nabo baganiriye n'itangazamakuru ariko batigeze bifuza ko amajwi cyangwa amashusho yabo yajya ahagaragara cyangwa se imyirondoro yabo yajya ahagaragara. Batangaje yuko bikwiriye ko abashoferi bajya babanza kwitondera uburyo batwaramo amamodokari, ngo ndetse ikindi ngo abashoferi ngo bagakwiriye kuzajya bitwararika ngo mu gihe bazi yuko batwaye imodokari zishobora kugira ikibazo isaha iyo yose. Gusa nanone aba baturage ntago babuze gushimira uyu mushoferi wakoze igikorwa cy'ubutwari gikomeye, aho yahise atabara vuba na bwangu agasaba abari mu modoka gukuramo ibyabo. Igikorwa uyu mushoferi yashimiwe n'abatari bakeya, ngo cyane ko kuba nta muntu n'umwe impanuka yigeze ihitana ngo bituruka ku kuba uyu mushoferi yabyitayeho. Ni kenshi haba impanuka zitandukanye ariko zigahitana ubuzima bw'abantu cyangwa se ugasanga hangiritse byinshi. Kuri ubu icyo umuntu yakwishimira ndetse agashimira n'Imana nuko iyi mpanuka nubwo ibaye mu buryo bumeze gutya nta muntu n'umwe hitanye cyangwa se ngo igire uwo ikomeretsa cyangwa ngo igire ibyo yangirizwa ibyayo. Twagerageje kuvugisha uyu mushoferi mu gihunga cyinshi yari afite atangaza yuko yumva atameze neza ku rwego yagira icyo atangaza kuri iyi mpanuka. Gusa tumubajije niba iyi modoka yari ifite ibyangombwa byose yadusubije ko bidashoboka ko imodoka ya Ritco yajya mu muhanda idafite ibyangombwa byose, ngo bityo nubwo iyi modoka ihiye ngo bakaba bazabona ingurane mu kigo cy'ubwishingizi bari barafashe. Ni kenshi ibigo by'ubwishingizi bijya bitinda kwishyura cyangwa se bikagora aba bantu baba barafashe ubu bwishingizi, ngo ariko iyo ikintu nk'iki kibaye ndetse kigaturuka ku mpanuka ngo nk'uko n'ibi ngibi byabaye ku mpanuka ngo kuko ari pine yaturitse, hari igihe ngo assurance zishyura ku buryo bwihuse ku buryo bitajya bifata igihe kirekire. Izi modoka za Ritco zisanzwe zitwara abagenzi, ni kenshi hagiye hashishikazwa aba banyiri ibi bigo kuba bazisuzumisha ubuziranenge bwazo, ngo kuko ari imodoka ubusanga zitwara abantu benshi, ngo ndetse biba byiza izi modoka iyo zujuje ibintu byose ku buryo nk'uku habaye ibibazo usanga nyiri imodoka nta kibazo cyo guhangayika kinini agira, ngo mu gihe yari afite ubwishingizi buhagije bwo kuba yahita areba iby'iyi modokari maze ubwishingizi bukaba ari bwo bwishyura ibi byose byangiritse muri iyi mpanuka. Turagushimiye cyane uwo wafashe umwanya ukabana natwe kudutera inkunga. Kwa mbere ni ukureba hano munsi y'aya makuru ahantu hari ibara ry'umutuku handitse subscribe, ugakandaho wamara gukandaho ugakanda ku nzogera, icyo gihe ubushimangiye yuko iteka ryose ari wowe uzajya ubona ibiganiro byose tubagezaho ndetse tubategurira umunsi ku munsi. Turabashimiye cyane, mukomeze mugire ibihe byiza ndetse mugire ijoro ryiza baryamye, n'abari ku manywa mugire umugoroba mwiza, n'abari mu gitondo mugire igitondo cyiza. Turabakunda cyane.